amateka y'u Rwanda, ingoma z'abami n'intambara barwanye, yuzuyemo intwari z'ibirangirire n'abagabo b'intarumikwa, bubatse ibigwi bikomeye bakavugwa, imyato yabo ikambukiranya ibinyejana, kugera n'ubu ngubu tukaba tukibirahira. Kubera rero ibikorwa bitandukanye by'indashyikirwa bagerageje ndetse bakanagaragaza umusaruro wabivuyemo, niyo mpamvu tukibirahira, tukabavuga nk'intwari, ukaba ubakomokaho wese akabyirahira, ndetse natwe muri rusange twese nk'Abanyarwanda tukaba tukibibuka. Muri abo rero bazwi cyane harimo nk'abari mu itsinda ryihariye kandi kabuhariwe ry'ingabo z'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri, zitwaga ingangurarugo, izi ngo ntizisukirwaga. Uyu mutwe warimo abazwi cyane nka Rukara Rwabishingwe, umutware w'ingabo z'abarashi, wanze agasuzuguro n'agasomborotso bikabije by'abazungu, ndetse akanivugana umwe muri bo witwaga Padiri Pauline Rupiasi. Harimo kandi Bisangwa bya Rugombituri ndetse na Mugugu wa Shumbusho n'abandi benshi. Ikaze rero kuri cano y'Ikinyarwanda n'umuco nyarwanda, uri kumwe nanjye Ntirumara Intwari, nkunda amahoro. Mu kiganiro cy'uyu munsi reka tuvuge ku mateka y'u Rwanda n'Abanyarwanda, twibande cyane kuri uyu mutwe w'ingabo zihariye z'umwami Rwabugiri zitwaga ingangurarugo. Turaza kumva icyo uwo mutwe wari cyo, uko wavutse n'icyatumye bikirangirira mu mateka y'u Rwanda rwo hambere, na n'ubu ngubu tukaba tuzi benshi mu bari bawugize. Ubundi u Rwanda rwayobowe n'ingoma ya cyami mu gihe cy'imyaka ibarirwa muri 869 kuva kuri Gihanga ngoma ijana wa Ruhanze mu 1091 kugera kuri Kigeli wa gatanu Ndahindurwa wari uyoboye mu 1960. Muri iyi myaka yose himye abami babarirwa muri 27 bari mu byiciro bibiri, abami b'umushumi ndetse n'ab'ibitekerezo. Buri umwe muri aba bami rero yagiye amenyekana ku kintu runaka cyihariye, yamenyekanyeho kurusha ibindi. Bamwe muri abo bami, wenda nk'urugero rwa Rwabugiri nyine twahoze tuvuga, barabarwanyi b'abakogoto, barasaniye cyane u Rwanda bararwagura, abandi bakaba abanyabwenge bwinshi n'amahoro byatumye babana neza n'ubwami twari duturanye, naho abandi bakaba bari bafite imbaraga z'ibitangaza, ndengakamere n'izo gukora ibisa n'ibitangaza n'ubufindo. Aha ngaha twavuga nka Ruganzu wasize ibirango byishushanyije ku rutare n'ubu ngubu tugisura, ndetse binakurura ba mukerarugendo. Umwami rero Kigeli wa kane Rwabugiri, ubundi wavutse yitwa Sezisoni, yimye ingoma mu 1853 atanga mu 1895. Yamenyekanye cyane nk'uwakundaga imirwano, agashishikarira iby'intambara no gutanga abamuregerwaga ngo bicwe nyuma y'uko yabaga amaze kubahamya ibyaha binyuranye. Icyakora iyo ukurikiranye neza amateka, ubona ko uyu mwami ibi bintu atari ibintu yakoreshwaga n'ububasha bwa cyami bwo kwica no gukiza, ko ahubwo yagaragaje amatwara yo gukunda imirwano kuva akiri umwana muto. We rero n'inshuti ze z'inkoramutima zirimo Bisangwa bya Rugombituri na Mugugu wa Shumbusho tugeze kuvuga, nibo bashinze umutwe w'ingangurarugo turimo kuvugaho muri iki kiganiro. Bawushinze bakiri abana b'insoresore ku ngoma y'umwami Mutara wa kabiri Rwogera, ari we nyine se wa Kigeli wa kane Rwabugiri. Uyu mutwe waje kujujubya umwami Rwogera mu bitero byo kunyaga inka ku ngufu, kugera bananyaze iz’umwami Nyirizina, bakanahakura iryo zina ry'ingangurarugo, ni wo turi buganireho. Umwami Kigeli wa kabiri Rwogera yabise iryo zina kuko bari bamaze kugangura urugo rwe, maze bakananyaga inka ze zitwaga intarama za Rwogera. Umva rero uko iyo nkuru yose yagenze, naho ibyo byakomotse n'uko byatangiye. Ubundi Sezisoni waje kwiyita Rwabugiri yarerewe kwa nyirakuru wari umugabekazi witwa Nyiramavugo Nyiramongi. Abyiruka hari itsinda ry'abana yari ahatse bari inshuti ze, babarirwaga muri 30, maze bakajya babumba inka zo mu byondo bakina bya cyana, maze Sezisoni akabagabira izo nka mu mikino. We rero n'abo bana bakundaga nanone gukora imirimo yo guhiga bahiga inyoni, ndetse no gukina barasa barashishije uduheto duto kwa cyana nyine utanganaga n'imiheto y'abantu bakuru.
Ariko abakuru bitegerezaga ibyabo bana bakora imikino bakinaga kuhumba izo nka bazigabirana kurasa ndetse no guhiga inyoni batangazwaga cyane n'ubuhanga bukomeye bagaragazaga nuko bakabatangarira bataba abana n'abakogoto koko abakogoto rero bigasobanura abantu b'abahanga bakomeye mu bijyanye no kurashisha umuheto uko bagendaga bakura Sezisoni n'izo nshuti ze batangiye kujya baza mu biganiro n'ibitaramo by'ibwami maze bakumva ukuntu abahungu birahira umwami cyangwa se bakirahira abandi babaga barabagabiye inka nuko bakagira amatsiko y'igituma umuntu yirahira inka imwe rero baje kubaza abakuru igituma umuntu yirahira undi maze bababwira ko umuntu yirahira uwamugabiye babimenye bahindukiranye uwari ubahatse Sezisoni muri kwa kubaka nyine kwa cyana mu mikino maze baramubwira bati tugabire ariko undi abasubiza ko nta mashya tunze kicya yabasha kubagabira gusa ari za nka zo mu byondo ko nta nka nyanka yari afite gusa izo nseresore zariye karungu maze ntizashirwa zijya no kubaza umwami Rwogera ubwe wari ufite amashyo menshi ziti ni ryari uzatugabira ni ryari uzagabira umuhungu wawe Sezisoni ngo nawe abonereho atugabire gusa umwami yabasubije atera imisingo bigezo ati niba mushaka inka mwakagombye kujya kunyagizanya niba muri intwari ashaka ko kubabwira ati inka umuntu arazishakira inka umuntu arazinyaga naho namwe nimwishakire izanye icyakora ngo umanika gati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka abo bana bo baritaye mu gutwi inkaha n'ejo babifata nk'ibintu umwami yavuze akomeje maze banoza umugambi wo kunyaga inka koko Hari rimwe rero mu mashya y'umwami Rwogera ryitwaga intarama za Rwogera tugeze kuvugaho haruguru maze bazigabaho igitero barasanye bikomeye n'abashumba bazo barabanesha maze inka barazinyaga nuko bagaruka ibwami biyereka umuberuka bivuga ibyivugo by'imyato kwizo nka nyine bazinyaze nk'uko umwami yari yabacyuye ab'ibwami bose barumiwe bati noneho izi soresore z'abakogoto turazikizwa n'iki nuko babita ingangurarugo kuko bubahutse kugangura urugo rw'umwami ubundi kugangura ahantu bisobanura kuhatera intugunda ukaharema umutekano muke cyangwa akaduruvayo urumva rero ko ari byo bari bakoreye umwami bamurasira abashuma ndetse bakanamunyagira inka icyo gitero abo bana bagabye cyarakaje cyane umwami Rwogera ashaka kurakarira izo nsoresore ariko abatware be baramutwama bati dore niwe wabahaye uburenganzira nuko umwami aracururuka ahubwo abo bana bose abagabira inka buri wese amuhiza imukwiriye nyuma rero yo kugabirwa inka noneho Sezisoni yakomeje guhaka ingabo ze zari zimaze no kubyinirirwa izina zikitwa ingangurarugo akaba noneho yanagabira uwashatse inka mu buryo bwa nyabo nuko rero bakomeje kugenda bakura maze Sezisoni aza no kwima ingoma yiyita Rwabugiri anafata izina ry'ubwami rya Kigeli wa kane icyakora rero anamaze no kwima ingoma izo ngangurarugo ze zakomeje kumuba hafi anazigira umutwe wihariye w'ingabo z'umwami nyuma yo kongeramo abandi bagabo benshi zikarushaho kwaguka umutwe w'ingangurarugo ukarushaho kugirwa n'abantu benshi Rwabugiri rero ntiyashyize umuheto we hasi nk'uko yari umukogoto mwiza wanagaragaje amashagaga n'ubushake bw'intambara kuva mu bwana yagiye mu ntambara nyinshi zo kwagura u Rwanda kandi uyu mutwe w'ingangurarugo ntabwo wigeze umuva iruhande ahubwo bakomeje kurwanana hari n'igihe ngo bagiye mu gitero mu Bunyabungo maze bakambitse ahantu bategura kugaba igitero mu gitondo uburyamo ngo bubabani yanga umwami Rwabugiri abaza abari bashinzwe gukurikirana ibyo bintu niba abantu bose babonye aho barara ariko asanga inshuti ye bisangwa bya Rugombi turi atarabona aharambika umusaya maze aramubwira ati ngwino turarane ibyo biragaragaza ukuntu umwami yishyikirwagaho n'izo ngabo z'inkangurarugo kubera ko bari abantu b'inshuti ze kuva mu bwana kandi bakundana bagahuza nuko rero zakomeje kugira amateka akomeye ndetse no kugira ibigwi n'ubutwari ku ngoma ya Rwabugiri ingabo rero z'inkangurarugo zakomeje kugira ibigwi byinshi nyine zivukamo n'abagabo bakomeye b'ibihangange n'intwari za kera nka Rukara rwa Bishingwe tugeze kuvuga ndetse n'abandi icyakora rero buriya ngo ntagahora gahanze kandi ngo iyo urugamba rushyize kera
ruhinyuza intwari. Ingangurarugo nazo zaje guhanguka, zitwamo abakuru fatizo benshi, abandi amaguru bayabangira ingata bakiza amagara yabo, maze uwo mutwe w'ingabo usenya ukurya. Mu bakomeye bo mu ngangurarugo bamenyekanye iherezo harimo nka Rukara rwa Bishingwe, uyu w'ikimenya bose wishe umuzungu, waguye mu Ruhengeri yishwe n'abazungu mu mwaka w'1910, nyuma y'uko yari amaze kwicamo mugenzi wabo. Iyi nkuru ni ikimenya bose twanayikozeho ikiganiro, ushobora gusanga hano kuri cano yacu. Nuko yerero yanze agasuzuguro gakomeye, yanga no kwigirizwaho nkana, birangira yishwe. Yizeye inshuti ye Ndungutse, ariko agambana n'abazungu aramutanga baramwica. Mu ngangurarugo zizwi kandi harimo nka Bisangwa bya Rugombi, turi tugeze kuvuga wari inshuti cyane y'umwami Rwabugiri, uyu we yaguye mu bitero byo kugarambana abazungu b'abakoloni b'Abadage mu 1896 ku ngoma y'umwami Mibambwe Rutarindwa. Tuzabigarukaho mu bindi biganiro biri imbere. Ariko ntabwo ingabo z'u Rwanda zari intwari kandi zitisukirwa, zigeze zibona abazungu baje gukoloniza igihugu cyacu ngo zifate mapfubyi zemere zikoronizwa. Zararwanye, zirarasana, hapfamo nyinshi, nuko barutegeka barukoroniza ntako zitagize. Ntabwo rero Abanyarwanda mu mateka yabo bazwiho ubugwari no kuganira ku rugamba, ahubwo nuko nyine ukurusha amaboko agutegeka nta kundi. Muri izo ntambara rero zo kwigerageza kwigaranzura abakoloni no kubagarambana, niho uyu Bisangwa bya Rugombi turi yaguye mu ntambara yo mu 1896. Ngayo rero amateka y'ingabo z'ingangurarugo zamenyekanye cyane ku ngoma y'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri, uko zavutse n'ibikorwa byatumye ziba ibyamamare mu mateka y'u Rwanda. Waba rero wakunze iki kiganiro, gisangize n'abandi bakunda amateka ndetse n'umuco wacu. Ndabibutsa ko icano ikinyarwanda n'umuco nyarwanda dufite intego yo kurushaho gushyigikira amateka yacu, guteza imbere umuco w'abanyarwanda no gusigasira ururimi rwacu. Niba rero hari icyo wifuza ko twakora, twavuga mu biganiro by'ubutaha, twandikire muri comment. Mwakoze cyane rero kudukurikira. Ibiganiro byacu nakagaruka naho ubutaha.